ati namwe prof wa mate bakosoye ibigugu igushani ariko sha harimo ibibazo byari bikomeye urase ntitujye kwiga muri groupe sibyo turi busubemo tukabyumva neza shangye sindi buboneke ndabona agiye ku kigo nderabuzima ubwo iki se Valentin ntabwo ndwaye hey. Ahubwo ni muzi bya bibazo mfite ku rukundo rwanjye na Fisto nibyo ngiye kubazayo ako Valentin mbwije ukuri ibyo bintu byakujyana kwa muganga ko kutarwaye mfasha none se ko nabuze umuntu mukuru mbibaza urumva nabigenza gute nese ubwo wizeye ute ko ku kigo nderabuzima aho ubona umuntu ugusubiza umva nigeze kujyayo ngiye kubariza Gaju baransubiza nibwira ko nanjye bamfasha rero siko mba ndi mu mandazi ariko urajyana na Fisto ehe reka Fistari sinakwisanzura ngo mbaze ibyo ushaka byose ndumva ngize amatsiko y'ibibazo bibaze pe wambwiye nka kimwe umva nyine ndaza kubaza impamvu iyo ndi kumwe na Fisto tukegerana numva ntazi ukuntu mbaye mu mubiri ehe Valentin ko bikaze unteye amatsiko pe cyakoze numva uzambwira uko byagenze Mutana rakoze kuri byenda gusetsaza muri club yacu rero habamo impano nyinshi ubu mwiza ni ukurikiye agiye kuturirimbira mwi kariu murakoze ngiye kubaririmbira indirimbo ya Nel Ngabo yitwa byakoro Iyagira kugira kwa gukunda kundu uzamuhungire kure kuko azaba kubesha na wagukunda kundu ngo buriya mwizi yakoze ibintu mwaco cetse ku uyu mwanya twaruhariye mwiza mutuze yongera ririmbe nabanza tubwire icyo yaragiye kwivuza kwa muganga Ngwiki none se mwiyo murwaye ntimujya kwivuza ye nyine wari urwaye iki singombwa ko mubimenya di erega kujya kwa muganga no kwita ku buzima bwanjye umva ye umva kwijijisha natubwire ese ubwo bari kumva iki gitangaje ko umuntu yajya kwa muganga kwivuza aha mwitwifatira sha ubu se nindu yabowe ko ari urwaye indwara yandurira mu bonano mpuza bitsina ngewe ndanabiyamye Yekana nigendere. Ni niza shawigenda. Murabona ibintu mukoze undi mwana. Ibintu mu mushinji wajya kubarega mwabisubiramo. Haiko gege nawe rwose, ubwo numaje kuba umuntu wa danje, kujusha kujya bamaze gusudere kuri radio gare koko. None se pazo, urumva ari bya danje kubwira abantu ko bashobora kungana nka basudirira cyangwa bakamibiraka. Ubwo simva najya mbwira abantu ngo bakugane, nta n'ahantu ugira aho gukorera koko. Nyine bazajya bansanga ku iseta rya Papa Valentin. Ariko gege nawe urasetse rwose. Ubwo urumva bavanga business yawe n'iya boss bigashoboka koko. Ako se we wa mugana. None se man, wahaye nimero yanjye uzajya nkenera akazajya mpamagara hari iribi. Ahubwo ibyo, reka dukore uko nguko basi. Niba se mwana, reka man, iyi ni shumi yanjye. Ahubwo injira muri studio man, itukanyirizaho. Umva mwana ra, ngo se bajyana akakunyurizaho utabanje kwishyura koko. None se pazo, nanjye tuziranye koko ndishyura. Man, no w'intatope. Urabuzwa n'iki se? Harakubwiye ko radio ari yanjye? Si yawe ahubwo nyine wabikora kwaje gusa sister we simbi kwa mwamamarije kucyumva ko njye utamfashe ndakubwiye ko simbi se atigeze yishyura se byashoboka we cyane rwose ahubwo nyine njye harakwikaraga kioske n'ubishyurira ubunza nire fakture ngukorera akazi sha yawe gusa nangaye baza bo ntabwo mbizi neza ariko uramubebure bahariya aragusobanurira byose pe ndumva ari danje kabisa ntibisanzwe mwana gege kandi nyine biragusaba kuryandika chapazo kumukona urafasha kabisa sinakwiyemera pe gege nari binagufasha tu maze ubundi rwose nkubitiremo nibikaje abantu bumve kuri wa danje Wa ufite urugi ushaka gusudirisha idirishya se ntawundi musudire muri kabuto ni gege wenyine n'umuntu uramusudira da Gajura akora icyaha mwibite Gajura ko nakubwiye ko ndashaka kongera kukubona urashaka iki koko Hoya shamwe basi uretse gufunga wumva icyo nshaka kukubwira Shamwe nje kongera kugusaba imbabazi ndicuza ibyo navuze nibyari bikwiye Ibyo se birahindura iki Ese buriya muri club wijijishaga ngo uri kumvugira ngo bimarike None se mwe ubwo nari kubona abandi kuguserereza nka ciceka koko
barinda bamvuga se atari we wabiteye ujya kumvuga mwe sinabikoreye ubugome naye ndi kwivugira uburyo nishimiye kuba waragiye ku kigo nderabuzima vuga ko n'abandi bakakwigiye mvagaju rekeraho kumbesha mwe n'ukuri sinkubeshya wambabariye koko kukubabarira se birahindura aho wabwiye bose ngo bareke kuntaramiraho Basi nkora iki kugira ngo mbabarire Gaju ugenda uri umwana mubi sinshaka no kuzongera kukuvugisha Injira Mwiriwe muga Mwiriwe Icara kuri iyo ntebe Nitwa muganga Solange Nanjye nitwa Valentine Gusa ubushize simwe nasanzemo hano Ee Nkora mu zindi serivisi zo kwa muganga Gusa kubera ko wakoraga muri iki cyumba cy'urubyiruko rwaye ndi kubafasha. Baranti, Karam. Tugufasha iki rero? Muga. Ndashaka gusobanukirwa kubijyanye n'urukundo naho ruhurira no gukora imibonano mpuzabitsina. Ufite umuhungu mukundana se? Yego muga ndamufite ariko nyine. None se ko yimyoje Franti yarakwanze. Kandi niye yakwangerega wabona undi. Ese niwe mwaryamanye? Uye muga. Nge sinigeze ndyamana nawe. Ndabizi n'amasoni y'abakobwa ntiwabyemera. Ariko nge wambwira nta kibazo. Nge ibyo ariko sindabikora. Aha. Valenti, n'abandi ntibapfa kubyemera. Ariko ntacyo reka ngufatire ibizamini turebe niba utarasana. Muga, naje hano gusaba amakuru ntago naje kwipimisha. Valenti, tuza wirakara. Ibindi kubikora kugira ngo ufashe. Unamenye uko wabyitwaramo, sibyo? Muga, reka nigendere. Umva Valenti, garuka tuvugane. Niko. Thank you, Maga, thank you today. And I thank you tomorrow. For your love. Yo. Hey, And I thank you tomorrow for your love. I thank you, my God. Oh, man, thank you today. Ani nikuva cyera ahubwo nuko mburaho nigaragariza je muri sakwe mwakumira ugiye kwigeranya natwe aho yasu kwigeranya ariko umuntu yanaza mukamutoza washaka kuza muri sakwe yegani nuko ravuga mba baruzanye njizemo nkwijeje ko nzarimba neza singusebye keve gose nzabibwira abagize sakwe noneho tuzafata icyemezo nzakubwira yewe ni wumva se urakoze cyane rwose ni nanye ndaje nkora imyitozo ikaze ariko mwi ndabona utameze neza hari ikibazo ufite Yego rwose n'igigi wahageze. Ntabwo suhuzaga. Hapu, mama baranyinesha gusa bahaguma bambi pamambira ubusa. Usibi ndabivamo. Niko gigi. Uzi ko ntari nzi kuzubwenge bigezaho. Guteze papa Valentine. Cha, numvise ko mamaza mu isoko. Ngufite ibikoresho by'akataraboneka bisudira. Niko, urabitekereje. Nyine urabona abantu basanzwe bamenyereye nk'umukozi wawe. Rero nagira ngo batangire abanyizere nyine nanjye baje bampibiraka. Ha mukobwa uzubwenge. Uzi kuzibeshaho. Urakoze papa Valentine. Nuko nyine kuva natanga nimero yanjye ya telefone. Burimo kunyinisha bamamagarira ubusa. Mu kwihangana. Ariko nabakirana bo bazaza ucikinege yewe reka mbitega amaso gusa nyine papa Valentine nyine ndamutse mbonye abakiriya ntiwanyemera nkajya nkorera hano mu gihe ntarabona iseta yanjye reka nta kibazo rwose yewe urakoze papa Valentine nukuri urakoze rwose wombereye umubyeyi mwiza pe nacyo gigi nanjye biranshimisha kubona abana nkorora nabo batera imbere nukuri nakuba utagize ngo dufashe nk'ubu ngubu ukomeje gutera imbere twareba uko noneho twakwagura ibikorwa tukabafatanya bikorwa aho kugira ngo ukomeze uwo mukozi wanjye Jesus sana babore uko ibyo bihe bizashyira bigere koko cyane rwose birasaba gukora cyane kandi nkurikije umutwe ufite uzabigeraho pe
ariko se Kevin komo nashushye cyane nibyo bitari kurindira nyuma y'akazi ko baza nyine urumva nenda kuza muri Sakwe rero ndashaka ko ubunyigisha kuririmba nkazaza mbizi neza ngo uza muri Sakwe ariko sigaye rota kumanywa mwana iyo ngibyo se wabikuye he maza nike yemejwe ryanje ahubwo muri iminsi azabibabwiraho tu nse nyine katarabitubwira gende utegereze uye mwana kandi nshaka kuzaza nkubita shamfasha nk'umuntu wanje ariko se ubundi Kevin ko nimushijwe rya agenda kumera nk'iryanje urumva twabahongo babiri baririmba kimwe koko muri Sakwe ariko wajyure kamana basi uzanyigisha kuririmba baza ariko ntunireba koko Kevin ubwo bo baza waririmba yameze gute ko anyamara manu use ku muntu kandi umva ngo wengu igitekezo manu rekuburezi ngaho se mwana muri Sakwe nta muntu ufite ucuranga piano cyangwa gitari genda ubyige aho uje ducurangira shoka nari ubwenge mana yego mana ikibazo ahubwo nzahigira he rero niko mwe wise unaryama ese wabaye ikigo kuva kare nabonye udashaka kuvuga nacyo ese undi noneho nta naho mwagufite ndayifite njye sinzi niba nzanasubira no ku ishuri rwose ngo iki nibyagenze gute ani usuko gaje amperekeje kwa muganga none yakwirakwije ishuri ryose ko nagiyeyo abo niba yabivuze se bigutwaye iki hako ntukigira akajije imwe ngo iki usuko agenda avuga ko nagiye kwivuza indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ngo yego shamwe ihangane wirira pe sibyo ihangane ariko ani uguzi kugira ngo uje kuvuga ikintu muri club abantu bose bahite baguseka no muri club se byarahageze harata bigejeje se shamwinda byumva ko kuvuga byaguteye isoni mu bandi sha iyo mbimenye sinari no kujya muri club nayo kwita nitahira oya none se ntuzongera no kujya ku ishuri imwe ikingenzi nuko wivuje kandi ukaba warakize ariko wa mugani eh erega ni no kwita ku buzima bwanje gusa nibaza impamvu abandi babigize birebire bakaba bari kumvuga aha amagambo yabaje ni se wayavamo bafata akantu gato bakakavuga ariko nyine bizashira cyakoze ni humura rwose wikita ku by'amagambo ngo bituma utiga neza cyangwa uhangayika bigezaho sibyo aha reka ntegereze ndebe gusa urakoze shani byibuze undemye agatima Tese bite sha? Ni byiza sha Valentin, usuko mpamagaye nari ndi kugutekereza. Sha nguhamagaye ngira ngo nkubwire ibimbayeho. Ngo ngwiki? Ubaye iki se sha Valentin? Sha mvuye kwa muganga kubaza amakuru, ariko muganga nahuye nawe. Nakumiro. Yakugize ate we? Sha ibaze ko atumvaga ko nje kubaza amakuru gusa. Ngo reka mpima arebe ko nasamye. Kuko ngo ko wasamye. Ubwo se nicyo wamubwiye cyatumye ashaka cyahese shate si yatitirije ngo reka mpime ndamuhakanira bigeze aho ngo mbonye atanyumva ndisohokera pole pe ihanganisha Valentin wenda utaha nusubirayo reka sinshaka gusubirayo none se Valentin ugikeneye amakuru ku byari bikujyanye kubaza wahora n'iki ariko tesi uriya muganga yambabaje kubona uwagakwiye kukwakira atakumva yawe sha Valentin ndakumva pe ariko biko kwasabye fisto ko mwamutandukanye ngo banze ubone ibisubizo ku bibazo bibaza ndabizi shate si ariko iyo ari we wahuye n'uyu muganga ngo urebe nta murare yo gusubirayo wagira pe none se Valentin udasubirayo wowe na Fisto bizagenda gute